Inama y'umunsi y'abashakanye: kubaka ndetse no gushaka byiza cyane bijyana n'ubuntu ndetse no kubabarira. Gushyingirwa ni akazi mu by'ukuri katoroshye, ibyo ngibyo ntawabihakana. Muri uru rugendo tujyanayo imico yacu idasanzwe myiza cyane, ariko kandi ntabwo twakwirengagiza yuko na kamere zacu mbi nazo tuzijyana. Kwiheba, guterana amagambo, kutumvikana, byose byanze bikunze bizagaragara mu gihe twubatse cyangwa se twashyingiranywe. Nk'uko rero tuba dufite urukundo kuba twashakanye, tuba tugomba no kurangwa n'ubuntu n'imbabazi. Soma Abakorinto ba kabiri igice cya 12 umurongo wa 9: "Ubuntu bwanjye buraguhagije, kuko aho intege nke ziri ariho imbaraga zanjye zuzura." Kubera yuko imbabazi z'Imana arizo ziduha imbaraga zo kubabarira, niyo mpamvu aricyo kintu twakabaye twitaho cyane. Niyo mpamvu twakabaye dusaba kandi tukanasenga Imana. Iyo tubabariye umufasha, tuba tugaragaza urukundo rw'Imana kuri we, tuba tugaragaza uburyo imbabazi z'umuntu zishimangira imbabazi z'Imana. Ibi rero biratubwira yuko ishyingiranwa ryuzuye rishobora kubakirwa ku rufatiro rukomeye rw'ubuntu ndetse no kubabarirwa. Ibi byose birakwereka yuko nubabarira uwo mwashakanye, uzaba werekanye imbaraga z'Imana muri wowe. Nubabarira kandi ukagerageza kwerekana ubuntu k'uwo mwashakanye, uzaba urimo kwerekanira ubuntu bw'Imana muri wowe. Buri munsi, inama ya mbere, ikintu cya mbere cyiza cyoroheje, ni uguca bugufi, kuko ibintu byose ari ahangaha bihera. Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibinije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka NEMI. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho nyinshi se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza mu bibazo? Wumva wifuza kwiga teolojiya, ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri kino kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri ryiza rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye zirimo nka pastoral studies, ubu ngubu akaba ari uburyo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi biblical studies iguha amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Uzanasanga kandi Christian counseling, zikaba ari inama za gikristo zizagufasha mu buzima bwawe kandi zikawukomereza umutima. Gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo www.nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 650 34. Wanatwandikira kandi kuri nemevangelism@yahoo.com. Tuzishimira gusangira nawe ijambo ry'Imana.